Izi rero uno munsi ni tariki ya nyuma FIFA yari yahaye umupira w'amaguru wo mu Rwanda kugira ngo babe bishyuye uwahoze ari umutoza w'ikipe y'igihugu Jonathan McKinstry. Ikibazo cye ni ibirarane imyenda u Rwanda navuga ko rumurimo hafi miliyoni 190 amafaranga y'u Rwanda. Turi kumwe n'umuvugizi muri Minisiteri ya Sport Oleg. Ikibazo uno munsi cyaba cyifashe gute kuko tuzi yuko uno munsi ariyo tariki ya nyuma FIFA yahaye u Rwanda. Urakoze Butoyi. Kuri kano kanya icyo natangaza ni uko ikibazo cyabonewe igisubizo cyakemutse. Igisubizo ni ukuvuga ngo yishyuwe. Yishyuwe. Kuko wenda icyo umuntu ashobora kuba yibaza ati se yishyuwe cyangwa se hari ubundi bwumvikane bushobora kuba bwabayemo. Oya, nta bundi bwumvikane. Kuko ni ibintu twaganiriyeho, tujya inama, tugisha inama, ari minisipo, ari ferwafa, n'inzego zuzuzanye zinakorana, nyuma tuza kugera ku mwanzuro, ari nabo twashingiyeho ikibazo kirangira. Nimba kirangiye wenda Imana ishimwe, kuko hagati aho icyo Abanyarwanda barimo bibaza hari baruwa twabonye aturutse no muri Minispoc, mwarimo abwiye Ferwafa ko igomba kwishyura ariya mafaranga, ariko icyaje kugaragara ni uko na Ferwafa babwiye ko bitazakunda. Ese mwumvikanye gutyo na Ferwafa kugira ngo mwishyure amafaranga, ni mwe mwayishyuye cyangwa ni? Icy'ingenzi ndumva ari uko ikibazo cyaba cyakemutse, ibyo ndumva ntacyo navuga kano kanya. Ni irihe somo navuga ko uno munsi mushobora kuba muvanye muri iki kibazo cya McKinstry, cyane cyane yuko wenda reka dushimire Imana ko ikibazo gikemutse, kikaba gikemutse ku munsi wa nyuma? Ni irihe somo wenda mushobora kuba muvanyemo kugira ngo wenda n'abandi batoza bashobora kuzaza mu Rwanda ibintu bizajya kubaho? Iki kibazo nagisubiza mu nteruro imwe, ni ukunoza imikoranire, kuko ari ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru Rwanda, ari na minisiteri, inzego zigomba kuzuzanya, inzego zikorana, ni ukunoza imikoranire, kurushaho kunoza imikoranire.